Sinagenderaho uwaskapu najyaniraho, hoya hoya, sinatahiraho tahiraho, baby, make it faster. Subhana wa taala, shitani se. Iyo mamiro gashyireho nyanyagire kira faster, niba byayiye zanaho zana iyo nyamashuneho, baby, faster. Mamiyo mamiro gashyireho nyanyagire kira faster, niba byahiye zanaho zana iyo nyamashwi connection nyiri mu kazi, faster faster, tubikore nk'umusazi, tuzanjye mbifitiye ubushobozi, igihuru uve muri ndazi connection shiri nkiri mu kazi, faster faster, tubikore nk'umusazi, tuzanjye mbifitiye ubushobozi, igihuru uve muri nda, turasabana mu by'abana mbapampa turasa bana. Yesu we, indaya mbaya. Mama, turasabana mu by'abana mbapapa, turasabana, ngwino mazube mama, turafasta mami mamiro gashyireho nyanyagire kirafasta, niba byahiye zanaho zana nyamashuneho, baby, faster. Mamiyo mamiyo gashyireho nyanyagire kirafasta, niba byahiye zanaho zana iyo nyamashwi tureba. No problem. God will see us. There is God. There is God in everything we are. Nabona akanjuno kizigenza akunda kuvuga takunda we yizi, nukuri njyewe numva nde ndabishimye, abahanzi ni beza. Nabonaga Juno kizigenza akunda kuvuga tingakunda kuririmba indirimbo ze nkumva nzishimye, nukuri njyewe ndamukunda, ndore naravunitse, muze mujye kumvuza byibuze nzanakira, iyo nyira nanjye nzabakiza, mana yanjye we fasha perezida njye ndamukunda, tora perezida, perezida, perezida sebuka vayo hano mve, tora perezida, perezida, perezida. Navuye iwacu na Ngororero ayiwa, ngeze Kibungo ngewe ndumirwa, okay, nabonye abantu bambara neza di, mbabarire mfite umubyeyi mwiza njya unkunda, yambaye imyenda ngo nige, abashaka koko njya ku ishuri, ni ukuri kw'Imana yanjye ndamukunda kandi nawe njya arankunda arankunda. Papa iwanjye akunda guhinga, abashaka konjya, nukunda mushima, nukuri ndamukunda, ntabwo wazumvugasha sabuka vaya hano mve, tora pere. Yes, reka nongere mbasuhuze, nizere ko mumeze neza mwe mwese mudukurikirana umunsi ku munsi, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza. Abantu bamaze iminsi bakurikirana ibiganiro byacu, bakurikirana promise zacu, twabasezeranije ko dufite gahunda yo kuzenguruka igihugu cyose, intara zose, dushaka impano zidasanzwe, dushaka uko abantu babayeho muri rusange, kugira ngo tubanze tumenye ese izo mpano ziri he, ubundi bimeze bite. Twageze Kanazi, niho turi, abantu bazi timu ya ba Karyuri cyangwa se Kanazi Talent. Niho turi, ni version rero yahozemo Karyuri, niho twageze kugira ngo tubashe kubereka ese iyi tara, impano zasigaye zahoranye na Karyuri zimeze gute. Na petit dufite rero barahangaha, nibo tugiye gukorana mu kanya gatoya, baragerageza kukwereka impano bafite, hanyuma nawe uraza kugerageza kugira icyo ubivugaho muri comment. Ibiru umvi ikana tuhageze bwije, muraza kwihangana, niyo mpamvu amashusho araza kuba agoranye, ariko turaza kugerageza kubereka ibyo dufite kugira ngo nawe ubone ko twazigiye kandi twaje kubereka talent muri rusange. Mu kanya gatoya we go. Yo, past made kabanza mbiyereke. You don't go. I don't want peace. I want problems always. Mubi cyane, ariko nzi no kubyina. Yicwa. Will you keep quiet? Tujyane mu nzu, ngwino baby nkwereke, vayo baby nkwereke, reke gineke tete bebe wisuna, ngwino baby nkwereke, ngwino baby nkwereke, reke gineke reke bwendimo byasana nukuri ninkwana fasha westare nagibagiye yestare. No problem. Burimo byasana Eh? ndimo ninkwana fasha westare nanibagiwe yestare. Yesu we! Tucere nanjye urandeza cyane, ngwino wijire, ngwino shenge sinishi sinagutera sisi yakunubwa baby soba soba geti soba soba geti sinagutera sisi yakunubwa baby soba soba geti soba soba geti. Gusa icyo navuga. Iwaje tugakinisha inana, iwaje tugakina iby'abana getutefo fashe nanjye ninana ndinyanga, iwaje tugakina inana, iwaje tugakina iby'abana getutefo fashe nanjye ninana ndinyanga heteza. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Isoko ryobeshe ntiryabizicuna. Kwa jina la Yesu mundebe. Daddy, sinigeze hegara my best. Best. Sinigeze nzica amage. Utabaye waje wawangi. Kere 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 hatitare nanjye urandeza cyane, ngwino winjire, ngwino ke ntigisinishi. Aritwa twandi iyo ele imalafuni komando. Iyo binjabutse ugira Dawudi tu. Izana nizanjye nkwemera fo ndubinguni pro babikora bombombo turasabana muno bana ba papa turasabana, ngwino mazube mama turasabana mu by'abana ba papa turasabana, ngwino mazube mama. Najyaga rinye nagenderaho uwansikapu najyaniraho hoya hoya sinatahiraho tahiraho bebe merezaho. Najyaga rinye nagenderaho uwansikapu najyaniraho hoya hoya sinatahiraho tahiraho bebe merekera fasita. Subhana wa ta'ala, shitani se. Iyo mamiro gashyireho nyanyagire kira fasita, niba byayiye zanaho zana iyo nyamashuneho baby fasita. Mamiyo mamiro gashyireho nyanyagire kira fasita, niba byahiye zanaho zana iyo nyamashwi Connection nyiri mu kazi fasita fasita tubikore nk'umusazi, tuzanjye mbifitiye ubushobozi igihuru uve muri ndazi. Connection nyiri mu kazi fasita fasita tubikore nk'umusazi, tuzanjye mbifitiye ubushobozi igihuru uve muri ndazi. Turasabana mu by'abana mba pampa turasa bana. Yes, we, Bino indaya mazube mbaya. mama turasabana mu by'abana mba papa turasabana, ngwino mazube mama turafasita mami mamiro gashyireho nyanyagire kirafasita, niba byahiye zanaho zana nyamashuneho baby fasita. Mamiyo mamiyo gashyireho nyanyagire kirafasita, niba byahiye zanaho zana iyo nyamashwi tureba. No problem. God will see us. There is God. There is God in everything we are. Abona kanjuno kizigenza akunda kuvuga takunda we yizi nukuri njyewe ntumva nde ndabishimye. Abahanzi ni beza nabonaga Juno kizigenza akunda kuvuga tingakunda kuririmba indirimbo ze nkumva nzishimye nukuri njyewe ndamukunda ndore naravunitse muze mujye kumvuza byibuze nzanakira iyo nyira nanjye nzabakiza mana yanjye we fasha perezida njye ndamukunda tora perezida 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 sebuka vayo hano mve tora. Perezida, perezida. Navuye iwacu na Ngororero, ayo ngeze Kibungo ngewe ndumirwa. Okay, nabonye abantu bambara neza di. Mbabarire, mfite umubyeyi mwiza njya unkunda, yambaye imyenda ngo nige, abashaka koko njya ku ishuri. Ni ukuri kw'Imana yanjye ndamukunda, kandi nawe njya arankunda, arankunda. Papa iwanjye akunda guhinga, abashaka konjya, nukunda mushima, nukuri ndamukunda. Ntabwo wazumvugasha sabuka vaya hano mve tora perezida, perezida, perezida. Sabuka vaya hano mve tora perezida, perezida, perezida.